Amahoro y'Imana nabane namwe mwe mukurikira PBO Entertainment TV. Nitwa Paul Biri. U Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo byasinye amasezerano aganisha ku mahoro arambye. Bahaye ikaze. U Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hari amasezerano agena amahame yibanze mu mikorere, umutekano n'ibijyanye n'ubukungu bamaze gusinyana. Aya masezerano azafasha akarere mu kubyaza umusaruro amahirwe kifitemo. Ibi byabereye he? Reka tubicagagure. Ni amasezerano yasinyiwe i Washington kuri uyu wa 25 Mata 2025 hari kuwa gatanu. Akaba yashyizweho umukono na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Olivier Nduhungirehe Jean Patrick na mugenzi we wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Teresa Kayikwamba Wagner. Bafashijwe n'umunyamabanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ushinzwe ububanyi n'amahanga Marco Rubio. Uyu Marco Rubio yavuze ko uburasirazuba bwa Kongo bumaze igihe kirenga imyaka 30 mu bibazo by'umutekano muke bituma amahoro n'iterambere rirambye bitagerwaho. Ati ni ingenzi kuba ndi kumwe na bagenzi banjye ba Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga mu kugaragaza itandukaniro n'intangiriro y'ubushake bwo kugirana ibiganiro kugira ngo hashakwe igisubizo. Rubio yavuze ko atewe ishema no kuba akorana na Perezida Trump urajwe ishinga no kwimakaza amahoro ku isi, kandi ko ayagira ishingiro rya byose. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Olivier Jean Patrick Nduhungirehe yavuze ko mu izina rya Perezida Kagame ashimira Trump wagize uruhare mu gutuma habaho ibiganiro bizima biganisha ku gukemura ibibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo, hari nabyo byaganishije ku isinywa ry'aya masezerano. Ati uyu munsi turi kuganira ibibazo bya nyabyo, umuzi w'ibibazo bikwiriye gukemuka kugira ngo tugere ku mahoro arambye. Yasobanuye ko ibibazo birimo iby'umutekano hamwe no gucyura impunzi. Ati ni ingenzi kukuganira kukubaka ubukungu bw'akarere buhuza ibihugu byacu hamwe n'abashoramari b'Abanyamerika. Intego yacu ni ukugira akarere gatekanye, kazira ubuhezanguni bushingiye ku moko kandi kayobowe neza. Yavuze ko mu gihe haba hariho imikoranire myiza byaganisha ku iterambere ry'abaturage n'uburumbuke bw'umugabane wa Afurika muri rusange. Nduhungire Jean Patrick Olivier yavuze ko amasezerano yasinywe ari urugendo ruganisha ku masezerano y'amahoro arambye, ndetse ko ashyigikiye gahunda y'ibiganiro byagezwemo uruhare na Afurika y'Iburasirazuba ndetse na Afurika y'Amajyepfo hamwe na Katari. Ati intumbero yacu ni ukugera ku masezerano y'amahoro mu gihe cya vuba. Nta nzira y'ubusamo, tugomba gukora ibikomeye tugakemura ibibazo mu buryo bwa nyabwo rimwe rizima. Nduhungirehe Olivier yavuze ko u Rwanda rwiteguye gukomeza gukorana n'abafatanyabikorwa bose mu guharanira ko urugendo rwatangiwe rutanga umusaruro. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Teresa Kayikwamba Wagner yavuze ko aya masezerano yasinywe atari ikimenyetso gusa, ahubwo agaragaza ko ari ubushake bwa politiki kandi ko bishimangira intero y'uko amahoro agomba kuza imbere ya byose. Yavuze ko icyizere kigomba kubakwa hagati y'impande zombi, ibyo byamara kugerwaho bikabyutsa imikoranire ifatika. Kayikwamba Wagner wakunze kugaragara mu ishusho yo kuvuga nabi u Rwanda yavuze ko isinywa ry'aya masezerano ritanga icyizere atari hagati y'ibihugu gusa, ahubwo no ku baturage bamaze igihe kinini bategereje amahoro. Hata amakuru meza nuko hari icyizere cy'amahoro. Amakuru ya nyayo nuko amahoro agomba kugerwaho, niko Teresa Kayikwamba Wagner Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yatangaje.
naho Nduhungirehe we yizera neza ko uru rugendo ruzabaganisha ku mahoro arambye mu gihe cyose aya masezerano y'abashyizwe mu bikorwa. Nta mahame yibanze mu miyoborere, umutekano n'ibijyanye n'ubukungu. Ese koko aya masezerano azagera ku cyo yasinyiwe? Icyakora mu ijoro ry'uyu munsi aya masezerano yasinyiweho, Perezida Donald Trump wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yahise atangaza ko iyi ari inkuru nziza yaturutse muri Afurika, kubera ko ari ukugira uruhare mu guhagarika intambara zikomeye n'amakimbirane. Yavuze ko atazi impamvu ibibazo nk'ibi ari we bikeneye ngo abishakire ibisubizo, ariko ko yiteguye gutanga umusanzu kugira ngo amahoro aboneke. Yagize ati, inkuru nziza iturutse muri Afurika, aho nanone ndi kugira uruhare mu guhagarika intambara zikomeye n'amakimbirane. Ntabwo nzi impamvu ibi bibazo byinshi byanjeho hamwe n'ubutegetsi bwanjye, ariko twakoze akazi gakomeye kugira ngo tubikemure cyangwa tubishyire mu cyerekezo cy'amahoro. Uyu Donald Trump nawe ntabwo ajya yiburira. Imvugo ye irumvikanamo icyizere, ariko n'ubwiyemezi ntibujya bubura. Burya umukire arya ko ashatse. Amasezerano u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo byagiranye harimo ingingo isaba buri gihugu kubaha ubwigenge, ubusugire bw'ubutaka n'imiyoborere bya buri ruhande. Impande zombi kandi zemeranyije guharura inzira igana ku gukemura amakimbirane mu mahoro binyuze muri diplomasi. Impande zombi zemeranyije ko zifite ibibangamiye umutekano wazo ku mipaka, zumvikana ko zizabikemura mu buryo bwo kubahiriza ubwigenge n'ubusugire bwa buri gihugu. Zemeranije kandi ko amahoro n'umutekano mu karere ari ngombwa kugira ngo ubucuruzi ndetse n'ubufatanye bigire imbaraga. U Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo byemeranije ko ubufasha buhabwa imitwe yitwaje intwaro bugomba guhagarara, kandi ko hazashyirwaho urwego rw'umutekano ruhuriweho ruzaba rufite inshingano yo kuyirwanya mu rwego rwo kubungabunga amahoro n'umutekano bya buri ruhande. Ibiro bya Amerika bishinzwe ububanyi n'amahanga byatangaje ko nyuma y'aya masezerano u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo biteganya kwagura ishoramari ririmo rizashyigikirwa n'ubutegetsi bwa Amerika ndetse n'ibigo by'ishoramari ry'Abanyamerika, hagamijwe guteza imbere ubukungu bw'akarere mu nyungu z'impande zombi. Biteganyijwe ko hazatangizwa imishinga cyangwa se isanzwe yongererwa imbaraga, nk'iyo gutunganya ingufu z'umuriro w'amashanyarazi, kubungabunga za pariki, gutunganya amabuye y'agaciro, kuyatunganyamo ibikoresho. Amerika yavuze ko izatangamo umusanzu hamwe n'abashoramari b'Abanyamerika. Imwe mu ngaruka zikomeye z'umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo ni ubuhunzi bw'Abanyekongo biganjemo abavuga Ikinyarwanda. Bamwe bahungiye mu bindi bice by'iki gihugu, abandi bajya mu Rwanda no mu bindi bihugu. Muri aya masezerano impande zombi zemeranyije ko mu gihe amahoro yaboneka, izi mpunzi zikwiye gufashwa gutaha zigasubira ku ivuko. Nk'uko aya masezerano abivuga, inzego z'umuryango w'abibumbye ndetse n'imiryango y'ubutabazi bireba bizagira uruhare mu gucyura impunzi z'Abanyekongo hubahirizwa amategeko mpuzamahanga. Umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba n'uwa Afurika y'Amajyepfo muri Gashyantare muri 2025 yafashe imyanzuro yafasha uburasirazuba bwa Kongo n'akarere kubona amahoro arambye, irimo gusaba ko imirwano ihagarara. Hakaba harimo n'usaba ko habaho ibiganiro bya politiki. Hashingiwe kuri iyi myanzuro, abakuru b'ibihugu bya SADC tariki 13 Werurwe
bahagaritse ubutumwa bw'ingabo z'uyu muryango zafashaga iza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kurwanya ihuriro AFCM23. Bashimangira ko ibiganiro bya politiki ari byo byabonekamo amahoro arambye. Muri Werurwe kandi 2025, Qatar nayo yatangiye ibiganiro bihuza u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'ibiganiro bihuza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'ihuriro AFCM23. Ibyo biganiro impande zombi zigaragaza ko zishyigikiye imyanzuro yafashwe n'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba ndetse n'uw'iterambere rya Afurika y'Amajyepfo, cyane cyane ugaragaza ko intambara atari yo yakemura amakimbirane. Tariki 24 Mata, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na AFCM23 bashyize umukono ku itangazo rihuriweho ry'amasezerano yo guhagarika imirwano kugira ngo ibiganiro bikomeze hagati y'impande zombi mu mwuka mwiza. Amerika yatangaje ko hashingiwe kuri izi gahunda z'amahoro zisanzwe y'ubwayo u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo temeranije gutegura inyandiko y'amasezerano y'amahoro. Iyo nyandiko ikazasuzumwa bitarenze tariki 2 Gicurasi 2025. Byitezwe ko hashobora kubaho ukutumvikana ku nyandiko y'amasezerano y'amahoro. Amerika yasobanuye ko Minisitiri Jean-Patrick Olivier Nduhungirehe na Kaikwamba Wagner bemeranyije ko bazahurira Washington DC kugira ngo bayakemure. Ese bizagerwaho koko nk'uko bivugwa? Ni ukubiharira igihe. Iyi ni PBO Entertainment TV. Njye nitwa Paul Biri. Ndarangije.